mwagize neza gukurikira ibiganiro bya Imboni TV dore ko arizo nshingano zacu kubageza amakuru menshi kandi agiye yatandukanye mashya bagizweho gatanu kuri gatanu. Ibyo ngibyo kandi bijyana nuko tubageza amakuru mashya bari kugenda avugwa, ariko muri kano kanya tugiye mu karere ka Nyarugenge kukubwira inkuru mbi cyane. Ni inkuru mbi dore ko umugore yatwikishije mugenzi we amazi ashyushya muziza ko abana babo barwanye. Umugore mu kagari ka Munanira rya kabiri ni mu murenge wa Nyakabanda na karere ka Nyarugenge yatwitse akoresheje amazi ashyushya umuturanyi wa muziza ko umwana we yakubise uwe. Hagana saa moya n'igice zo kuri uyu wa kane tariki ya 26 Kanama 2021 nibwo uyu mugore yatwitse mugenzi we amusukaho amazi ashyushya. Amakuru avuga ko uwo mugore wakoze iryo bara yabikoze nyuma yo gutaha umwana we akamubwira ko umwana w'umuturanyi we yamukubise. Undi yahise agira umujinya de guteza ubwega ndetse ku muturanyi we birangira barwanye. Abaturage bo muri aka gace kari munsi ya Mount Kigali babwiye igitangazamakuru kimwe gikorana mu Rwanda ko uwo mugore uruje guhorera umwana we yahise yinjira mu nzu akazana isafuriya irimo amazi ashyushye akayamena kuri mugenzi we. Mukayisenga Solange yagize ati yaratashye umwana aramubwira ngo umwana w'umuturanyi yankubise. Nibwo yaje baratongana ahita ajya kwambara ipantaro mu nzu asohokana isafuriya y'amazi ashyushye ahita yimumenaho maze yirukira mu nzu ari kuvirirana. Reka dukomeze kugenda tukubwira ko iyi nkuru witwa Kayumba Bernard yavuze ko uyu mubyeyi wamenweho amazi yahiye umubiri wose ati akimara ndetse kwikingirana abanyerondo n'abayobozi baje kumusaba gufungura bahita bamujyana ku murenge. Gusa twe byadutunguye uburyo umuntu ashobora gufata amazi ndetse by'umwihariko rero akuye kumbabura akayasuka kuri mugenzi we. Yongeyeho ko uyu mugore abanyerondo bahise bamujyana ku murenge wa Nyakabanda mu gihe mugenzi we yatwitse yahise yoherezwa ku kigo nderabuzima cya Kabusunzu. Uyu mugore watwitse yahise ajyanwa kwa muganga. Rero ni amakuru mabi, ni amakuru atakagombye kuba arangwa ndetse abanyarwanda dore ko ari n'indangagaciro mbi cyane. Ni indangagaciro zitakagombye kuba ziranga abanyarwanda dore ko amakimbirane nk'aya ngaya mu Rwanda akomeje kugenda yiyongera kandi mu by'ukuri bitagakwiye. Ariko Imboni TV irakomeza kugenda kubera nako kandi dukomeza kukubwira ngo dukurikire ku mbuga zacu nkoranyambaga ni Facebook, Twitter ndetse na Instagram hose ni Imboni TV, maze ukomeze kugenda unogerwa ibiganiro byacu tuba turi kugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Mwakoze kubana natwe. Aya makuru yandi ngo ufite ni ingenzi arakureba cyane kandi arareba buri munyarwanda wese. Bagambiriye kwangiza isura ye bamwita umujenosideri bamugerekaho ibyaha atakoze. Avuga ko muri we yemeranya n'umutimanama we ko ari imfungwa ya politiki kandi ko yumva azakomeza kubizizwa. Mu bujurire bwe Karasira avuga ko asanga mu Rwanda nta butabera buhari, ahubwo mu magambo ye abwita ubutareba agashimangira ko azakomeza kubivuga atyo. Abamwunganira mu mategeko Gatera Gashabana na mugenzi we Evode Kayitana bavuga ko urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge mu gufata icyemezo kimufunga rwirengagije ibikubiye muri raporo ya muganga igaragaza uko ubuzima bwa Karasira buhagaze. Bavuga ko muganga Chantal Murekatete wo mu bitaro bikuru bya kaminuza biri i Kigali so yashyika yagaragaje ko arwaye agahinda gakabije gakomoka ku mateka asharira ya jenoside yaciyemo. Abanyamategeko be kandi bamusabira gufungurwa by'agateganyo gakurikiranwa ari hanze. Bavuga ko ubushinjacyaha bumurega bushingiye ku biganiro bitagize icyaha, bakamusabira iminsi irindwi yo kujya kwivuriza mu bitaro bya Ndera byita ku bafite uburwayi bwo mu mutwe. Ni mu gihe ubushinjacyaha bwo buvuga ko iby'uruhande baburana nta shingiro bifite, bugasaba ko Karasira akomeza gufungwa by'agateganyo mu gihe cy'ukwezi ategereje urubanza mu mizi. Buvuga ko bugikora iperereza ku nkomoko y'umutungo atabashije gusobanura. Buvuga ko kumurekura byabangamira imigendekere myiza y'urubanza. Mu isesengura urukiko rwakoze rusanga hari impamvu zikomeye zituma Karasira akurikiranwa afunzwe mbere y'urubanza mu mizi. Mu cyemezo cy'umucamanza avuga ko Karasira atabura n'ahakana ibyaha, ahubwo akavuga ko yabitewe n'agahinda gakabije gakomoka kuri jenoside yamuhungabanyije. Umucamanza avuga ko Karasira akekwaho ibyaha by'ubugome n'ubwo avuga ko yabitewe n'agahinda gakabije. Ashingiye ku ngingo z'amategeko zireba imiburanishirize y'imanza z'inshinjabyaha, umucamanza yibutsa ko impamvu zikomeye zituma umuntu akekwaho ibyaha ari ibyagezweho bihagije mu iperereza bituma bakeka ko ukurikiranywe ashobora kuba yarakoze ibyaha. Yemeje ko kuri Karasira hari ibyagezweho bihagije mu iperereza bituma akekwaho iby'ubushinjacyaha bumurega. Urukiko rusobanura ko nta kigaragaza ko amagambo aregwa yavuze atameze neza. Ruvuga ko raporo ya muganga igaragaza ko Karasira atigeze atakaza ubushobozi bwo gutekereza, bityo ko ibyo we n'abamwunganira bavuga nta shingiro bifite. Urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rukavuga ko uretse kwitwaza uburwayi Karasira
adahaka n'ibyaha rugasanga nta kivuguruza impamvu zashingiweho n'urukiko rw'abanje umucamanza avuga ko hashingiwe ku buremere ibyaha cyekwaho yabikoranye no kuba aramutafunguwe by'agateganyo yakomeza kubikwirakwiza muri rubanda na cyane ko aburana avuga ko ari imfungwa ya politiki ari ngombwa ko akomeza afunzwe by'agateganyo mbere y'urubanza mu mizi urukiko ruvuga ko ibyo kumujyana kumuvuriza indera gereza afungiwe mariyo yo gusuzuma niba ari ngombwa ikazagena igikwiye ku rukiko si impamvu yashingirwaho mu kumurekura by'agateganyo kuko amagambo avuga ashobora guteza umwuka mubi muri rubanda nyuma y'iryo sesengura umucamanza dative mukamana yategetse ko icyemezo cyafashwe ku rwego rwa mbere gihamu ko kiri yemeje ko karasira akomeza gufungwa by'agateganyo mbere y'urubanza mu mizi ni mu gihe bwane mabre karasira we mu iburanisha riheruka yari yahamagaje telefone ya gereza ya nyarugenge afungiwemo abwira ijwi rya amerika ko atazaburana urubanza mu mizi abifata nkaho kuburanura urubanza byaba ari icyo yita guta igihe None si urubanza mu mizi ntabwo uzaruburana umva kenduva nazaruburana uko ibintu byo mu Rwanda umva ntabwo ari ubutarira hano tubyita ubutariba ibintu nakoze ntabwo umutima wanjye ushinja niyo mpamvu nashobora kuburana nta butabera buri mu Rwanda bwane mabre karasira uzaramba ubushinjacyaha bumukurikiranyeho ibyaha bine byo guha ishingiro no guhakana jenoside yakorewe abatutsi bukurura amacakubiri mu banyarwanda no kudasobanura inkomoko y'umutungo n'ibyaha byinshi bikomoka ku magambo yakunze gucisha ku mbuga nkoranyambaga cyane ku muyoboro wa YouTube nyirubwita avuga ko nk'umututsi warokotse jenoside atarota yihakana cyangwa yihishingiro natinya no kuvuga ko azira karengane gaturuka ku kuta ry'umunwa mu kuvuga ko ababyeyi n'abavandimwe be bishwe n'abari abarwanyi b'inkotanyi mu rugamba rwo kubohora u Rwanda anenga bikomeye imigenzereze y'ubutegetsi buriho avuga ko butitaye kuri rubanda rugufi aha bagira ubusaha ijwi rya Amerika i Kigali tukiri kandi mu Rwanda mu ntara zitandukanye haravugwa abanyagihugu babangamiwe no kuba barubakanye ariko ntibandikwe mu bitabo byabigenewe canke ntibahabwe ibyemezo ko bubakanye mu buryo bwemewe n'amategeko bavuga ko hari uburenganzira badahabwa kubera kudashobora kugaragaza ko bubakanye n'inkuru y'umumenyeshamakuru w'ijwi ry'Amerika Jean Baptiste Aba bagore batuye mu murenge wa Rugerero Rubavu bemeza ko bona abagabo babo badashobora guhabwa ibyangombwa by'ubutaka kubera iki kibazo. Sebo twasezeranye muri 85. Nageze ku murenge ravanga basezeranye iki gihe ndabwije bitabati bifite ngo tongera dusezeranye njya ku karere n'abarambira ngo ndawundi muturetse kongera gusezerana. Ngo none baduye cyangombwa cy'ubutaka. Nasezeranye muri babandi banyamwishi muri 2004. Urenge ushaka mitari ya ndayibura. Matoriya ni cyangwa mu cyuko wasezeranye. Eh, byase cy'ubutaka barambwirije ko matoriya uyu mugore nawe wo muri Rugerero afata icyo gikorwa cyo kongera gusezerana cyangwa kuregera urukiko kugira ngo ruhamye ishingirwa ryabo nk'igihano ku baturage. Ya twasezeranye 2008 kandi baduhe ibyangombwa. Ku murenge baratubwira ngo mukereka ngo tugiye mu rukiko cyangwa tugasubiramo. None ni ikosa ry'abaturage cyangwa ni ikosa ry'abayobozi mwari tubaraho none umugabo adashaka kongera gusubirishamo weho mugore wabikora hiye yongeraho ko nabo nta cyangombwa cy'ubutaka bafite kandi ko iki kibazo cyababujije kwishyurwa indiki kwiye uyu mugabo utuye mu murenge wa Kinyababa akarere ka Burera aravuga ko byamubujije kubona inguzanyo ya banki nasezeranye muri 2018 tariki 8 z'ukwa 8 ngiye gushaka icyo cyangombwa cy'uko nasezeranye baramwe ntaho nanditswe no mu bitabo twagiye kuri mashine barebamo barambura bari benshi hasezeraniye abantu ahubwo batari bari munsi y'icumi hafi ya bose nta byakunze turabaza tumwe na sisiteme kandi no mu bitabo kwandikisha ikaramu nabwo byarasibye kuri banki byarangiye byanze kubitewe n'uko ntaho bayaguhereza uterekanye icyo cyangombwa umunyamategeko Martin Mangara Rambe nawe avuga ko iki kibazo kigaragara mu gihugu ku ruhande